mubyibuke neza ubwo twaganiraga kuri orchestra impara. Muri iki gice cya kabiri tugiye kurebera hamwe ishusho y'umuziki w'impara kuva zashingwa nka orchestra impara mu mwaka w'1975. Turareba uko zaje gukundwa bakaba ibyamamare mu Rwanda no hanze yarwo, bagasohoka hanze imahanga ndetse nuko baje gutandukana. Nuko nyuma impara zikongera zikirema. Aha turaganira n'umwe mu bashinze ino orchestre ariwe Mimi La Rose. Njye bategurira aya mateka y'abahanzi n'amatsinda nyafurika yo hambere nitwa Christophe Wizeye. Muramenye mudacikwa. Ikaze mwese. Reka tubanze twibutse bamwe mu batangiye muri orchestre impara mbere yuko twinjira muri iki kiganiro neza nyirizina. Reka duhere kuri Mimi La Rose uri bunatuganirire byinshi muri iki kiganiro. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Nitwa Sebigeri Paul, banyita Mimi La Rose muri orchestre impara, ariko ako kazina bakanyise nkiri umwana mutoya. Navutse muri 1954. Nkaba nize amashuri abanza n'ayisumbuye muri Congo iyo Lubumbashi. Noneho papa aza kwitaba Imana i Lubumbashi, tuba obligé kugaruka mu Rwanda. Tugarutse mu Rwanda nibwo natangira gushaka ubuzima. Yari muri 1971-72. Icyo gihe nabaga twabaga mu giturage. Twari tuba hariya kuri Bazilete ku Gisenyi, urabona kuri hariya Irubavu. Irubavu niho twari dutuye, ahantu yitwa Bazilete bakunda gucuruza amashu. Uyu Mimi La Rose, inyota y'umuziki we yatangiye kumugurumanamo akiri aho Lubumbashi, yiga mu mashuri abanza. Muri ecole primaire, nyiga ecole primaire, numvaga mu muziki nk'ukunda cyane, uburyo nagendaga ahantu bacuranga muziki. Muri radio cyangwa muri cyo gihe habaga ibintu bita ngo tourne disque, iyo bashyiragamo nk'indirimbo nta nubwo nibukaga kujya kurya. Nibuka neza ko muri ecole primaire mu mwaka wa kane mu ndirimbo umwarimu watwigishaga mu mwaka wa kane muri primaire nabaga uwa mbere mu kuririmba, kandi icyo gihe nari ndimo kwitoza gucuranga gitari. Mimi La Rose nyuma yo kugaruka mu Rwanda mu 1971, Sebigeri Paul ari we wenyine Mimi La Rose yaje kumenyana na Sebanani André wari umuhanga mu gucuranga gitari, akaba we yaritwaga kazina ka Pepe La Rose. Iyi gitari ni nayo yaje kubahuza. Bahura hari mu mwaka w'1974. Hehe rero Mimi La Rose arahatubwira. Iyi hantu urabona ahantu mu Biryogo, urabona iya nzu yo mu Biryogo ya Paul VI ari etage imwe, aho ngaho niho nasanze Sebanani yicaye. Iyo icyo gihe yari yicaye ku rubaraza, iyo umuntu yatambukaga mu muhanda yabonaga umuntu yicaye ku rubaraza kubera ko byari byegeranye n'umuhanda. Noneho namubona kubera ko nabonaga afite gitari, yari afite gitari nziza cyane acoustic, nanjye ndagenda mfata iyo gitari ndacuranga. Guhura kw'aba bombi nta gushidikanya niryo ryari ipfundo ry'ivuka rya orchestre impara, gusa bari bakeneye andi maboko azabunganira kugira ngo bakore itsinda rihamye neza. Nibwo baje gutekereza ku musore witwaga Gasasira Jean Felix ari we Soso Mado, nawe wari uturutse i Lubumbashi mu cyahoze ari Zaire, dore ko ari naho yari yaramenyaniye na Mimi La Rose. Mimi La Rose aratubwira uko byagenze kugira ngo binjizemo Sebanani. Uyu yagize amahirwe abona ishuri yigaga kuri Leta Gicukiro. Nawe yari afite groupe yitwa Les Amas de la Chanson. Noneho turavuga ngo ariko n'uriya mwana wiga muri Leta Gicukiro turaziranye, nawe dushobora gukorana tugakora groupe byatugira akamaro. Noneho rimwe muri vacance Soso aza mu rugo acumbika hariya twari ducumbikanye na Sebanani. Noneho tutamubwira Soso turavuga ngo reka dukore groupe, aremera. Aha Soso Mado amaze kwihuza nabo byahesheje amahirwe abavandimwe be barimo Lometre ya Dubangi ndetse na Kaliwanjenji, nabo bahita binjira muri iri tsinda ryahise ryitwa Vox Pop. Birumvikana ryari ritaraba impara. Iyi Vox Pop byasobanuraga ijwi rya rubanda cyangwa se la voix du peuple. Aha mu by'ukuri basaga naho bagwije umubare
ugomba gukora orchestre. Gusa bari bagifite ikibazo kimwe. Ikibazo kimwe bari bafite gikomeye nuko hafi ya bose bari bazi gucuranga gitari no kuririmba, ariko nta mukaraza bafite. Nta kindi bakoze, bagiye kurambagiza Tubi Lando. Mimi La Rose arabitubwira. Nibuka neza ko Tubi Lando nagiye muri Arusi y'abamizilma, sidimi mu mizilma ariko ngewe. Baririmba indirimbo za Zanzibar Square is the very Tarabu, but it even he was easy. For only all three channels, seven at the Mira Seven, I put a mono. Uhamu Fata to come to Shamuro Kesriacho, but he every mono near Churanga in Gomaneza. The Gitangaje, Nuko Nugo and Wihuji, I compare you Kobahura, Gobriwa Serafitin Rimbo Kujitiche. The orchestra Yatanji fits in a Javox pop, Yaja Gufatis in a Jimara, Munga Kujumbi Magana Chenda and Mirungunagatan. Ndadufite indirimbo nkanje nari mfite filimbo ya Philos naragukunze kuva kera odisiwe semanani afite ya sansuri marata wiriwe rugamburi marata na yewe dawe soso yarafite indirimbo yandi ya Irena nakunze kuva kera wa moyiki shuti o mama numva kariwe yazanye indirimbo ya Leonia. Nyuma yuko bagejeje indirimbo zabo kuri radio yari imwe rukumbi icyo gihe, Radio Rwanda, Abanyarwanda bakunze ibihangano byabo ku buryo budasanzwe. Nta kindi bakoze, baje kwiyemeza kuzajya bajya gutaramira hirya no hino mu gihugu, aho byanabahiriye pe, baninjiza amafaranga menshi. Ariko se muri iki gihe Fanta yaguraga amafaranga 20, Primus igura amafaranga 70, 73, 75. Gitaramo bakoraga cyabaga kishyuje amafaranga nga. Mimi La Rose arabitubwira. Mwishyuzaga ngahe Mimi? 200 ijana kwa yeshuri. Makasete nayo twaje bitaje muri 77 ku 78. Urabona mu Rwanda abantu bakera uko bari bamize. Ntibaguraga amakaseti pirate. Ndakubwira n'umuntu wavaga icyangu yaranzaga iyo wamuhaga kaseti pirate akubwira ngo eba nawe ayimera ijana sinayifata, akagenda akayigura. Tikiriki icyo gihe iyo kaseti yaguraga igihumbi. Urumva icyo gihe kaseti yaguraga igihumbi. Hari abantu baba pirate bari bariho bakora amakaseti, ariko abantu bagakunda yangi original. Umara twashyize album 13. Njiwi nibuka neza hari ukuntu iyambye kaseti nimero 1 barayiguze cyane ku buryo aba bayiguze barenze nka miliyoni. Iyo ni indirimbo nka 12 cyangwa 13. Muri izo ndirimbo harimo zazindi za Philomene zimwe twatangiyeho, indirimbo z'amavubi. Ahagana mu mwaka w'1978 nibwo Orchestre Impala batangiye kurenga imbibi z'u Rwanda. Izo ngendo zabo zatangiriye i Burundi. Ahantu twasohotse mu bihugu byo hafi twagiye i Burundi. I Burundi twagiye Ngozi, Gitega, Kayanza, ndetse no mu Bujumbura. Ni Bujumbura kigiye bwa mbere numva ari nka 77. Ubwo Abarundi babakiriye gute? Abarundi baje benshi cyane. Bari Abarundi nabo bakundaga indirimbo z'Impala cyane. Ndibuka umunsi wa mbere twacurangiye kuri aeroport y'i Burundi. Hari umwambasaderi w'umunyarwanda wariyo wabagayo. Twatangiye gucuranga abura ukuntu yakwinjira kubera abantu bari barimo, kandi nawe ari ambasaderi. Ambasaderi yananiye kwinjira kubera abantu benshi. Haba na za akisida z'imodoka kubera abantu benshi. Noneho natwe kuririmba tukaririmba abantu batwegereye bahe batwegereye cyane ku buryo twaburaga n'ukuntu tukinyagamba. Noneho turavuga ngo noneho ibyiza nuko twajya gucuragira muri stade kugira ngo abantu bisanzure. Stade nayo yajemo abantu benshi cyane, ariko ikibazo twaje kugera miziki yacu ntabwo bashobora kuyumva kubera instrument twari dufite. Urabona ntabwo twanejeje abantu kuko babishakaga. Abantu bari imbere yacu nibo bumvishe umuziki, abari inyuma habaye akavuyo gateye ubwoba, bakerekeza aho parleri inyuma y'umuhinde bakayigeza inyuma. Icyo gihe ni kwibuka bavuze ngo kubera urabona ko abantu ari benshi cyane, kandi abantu bashobora kubabona
none mu muorganize indi ibindi bitaramo kuri Saint Esprit Saint Esprit kugira ngo abantu bashore kuza no mu musigiti winye musigiti arari arafite sale mu mungi nabo batubiye ngo tubiorganize nabo tubacurangire abantu batashobora kutubona neza nabo baraza baruzura barasaguka tugende senzi nabo baruzura barasaguka ndi kwibuka kugira ngo ngwe reference ukuntu batwakiriye Burundi hari sinzi niba ibu quartier igihari hari quartier bita ngo Oyua buri muntu baduhaye mamuhaga inzu ye te gucumbikamo baduhaye icyo gihe na bus iyo gututwara turaducumbika muri iyo ducumbika aho ngaho icyo kintu iyo voyage yatubereye nziza usibye ko twaje baje kuduha na bus tugeze ino kombi tugeze ino nabyo ntitwayibona icyo gihe bivuze ko bayibahaye nk'impano noneho ariko tugeze ino turayibona uretse i Burundi ahandi mwagiye gutaramira nihe hanze ahandi twagiye no muri Kongo twagiye kuri Goma twacuranze abanyarwanda bari bahari n'abakongomani benshi baje ducurangira ahantu afiye umubiri abantu ari sana niyo twacurangiye sinzi ukuntu bahita umuziki w'icyo gihe muri Kongo wari uremereye cyane ukunzwe cyane nkamwe nk'impara mwari muturutse mu Rwanda cyo gihe aho muri Kongo mwakiriwe muto urabona imiziki yacu yenda gusa niyo muri Kongo yenda gusanga n'amarumba usibye ko twavagamo n'ikinimba noneho abanya urabona nka Maria Rosa n'urugero Maria Rosa bimeze nka irumba aba ku Kongo mani barayibyinaga bakayibyina neza Rosa Rosa mama nabo bakajya mu birero mara dukunze cyane ku buryo twumvise twi nta kibazo twagize nyuma yo gukora ibitaramo bitandukanye mu karere k'ibiyaga bigari ubushobozi bwariyongereye kugeza nubwo bambutse bajya gutaramira i Burayi bataramira mu bihugu nk'Ubudage mu Bufaransa muri Amerika ya ruguru mu gihugu cya Canada cyane binyuze mu maserukiramuco ariyo festival Mimi La Rose arabidusobanurira ni Burayi twagiye mu Bufaransa tujya mu Budage tujya no muri Canada twagiye twambuka hanze yari muri 80 ariko imyaka sinibuka neza ishobora kuba ari 80 twari twerekeje mu Budage hari festival yari festival batumije muri ministeri batumije leta y'u Rwanda kugira ngo ishake orchestre yajya kupresenta indirimbo mu Budage indirimbo nyarwanda noneho abanyarwanda muri ministeri bahitamo orchestre imara kubera ko tuvuze six twamaze ibyumweru bibiri ariko twagiye ducuranga no mu masaha n'ahantu hatandukanye tumaze kugera mu Budage twari dufite insimu za gakondo tuvanga na za kita ni ukuvuga ko hari ukuntu twatangira gucuranga na kita noneho tukarangiza kita tukazishyira hasi tugafata inanga n'imiduri n'ikeni nabo tugacuranga iyo festival ubwo mwayitwayemo gute iyo festival numva ikintu cyashimishije ni uko twacuranze abantu barishima cyane batangira kuvuga ngo tugabe ari benshi cyane bakoma mu mashyi tugabe yabishyize kuvuga ngo morso umusubire niyo souvenir nasigaranye mu Bufaransa ho byagenze gute Bufaransa ho twagiyeyo dukora ntabwo twatinze twakoze gakonseri gatoya twari de passage ariko twamaze ibyumweru bibiri na tuvuge tubabe twari de passage tuba tufite isikari turavuga ngo reka ducurangire abantu gusa bishime bari bariyo barishima ariko ahantu twagiye mu mafestival akomeye cyane ni mu Budage no muri Canada mu Bufaransa nta bantu twari dufite bateguye ntabwo twagiye officiellement Canada yari festival de thé de Québec nibwo babayita icyo gihe twacuranze ducuranga muri stade ahantu kuri podium na batumije ibihugu byinshi byo muri Afurika ariko nitwe twabaye ba mbere kubera ko ukuntu twari tumeze twari twambaye kugira ngo dushobore no gufata rekoro barebaga ukuntu mwambaye bakareba n'ukuntu mubyina bakareba n'ukuntu muririmba mu magambo make je de scene complet
urabona twabaye obligé yo kwicara turiga kuntu tugomba kwambara none iyo turavuga ngo turamze twambaye nk'abazungu ntaho byaba ari byo reka twambare nk'intore twese twambaye nk'intore n'imigara n'ibikoresho gakondo tuza tubifite yonyine ko twaje twambaye imigara n'ibikoresho gakondo abazungu bakumye mu mashyi barasakuza cyane baradukunze kurusha n'abanyekongo bari bari rwose abazungu benshi twabaye abambe aburira rubyiniko na kri muri ayo mafestivali atandukanye nta bandi bantu nzi tuvuge nk'aba icyo gihe ari za orkestre za barushyiro n'abakongo ntabo twahuye n'abandi bari muri nivo yacu nubwo mubyumva impara zari zarigaruriye benshi cyane abanyarwanda gusa ntago aribo baririmbaga bonyine kuko hari abandi nabo baririmbaga bakoraga cyane kandi bari banakunzwe La Rose arabatubwira abo bari bahanganye icyo gihe urabona Makanyaga niwe mukuru kuri jyewe buriya nishaga imyaka bari irindwi twasanze niwe mu batangiye imiziki buhande Makanyaga icyo gihe yari muri orkestre yitwa Les Copains niyo orkestre ya mbere mu Rwanda yari yagisirikane niyo nanjye nzi nabo twasanze bacuranga twe tuba turi abana batoya bo ari abantu bakuru za referos zaje nyuma y'impara ariko nabo baje bafite umuriri mwinshi cyane ku buryo nibuka neza nkaho turi dufite amasucces referos yasohoye indirimbo yitwa Brigitte tujya munsi yabo noneho turicara turavuga ngo no ntibishoboka tugomba gukora uko dushoboye kose iriya ndirimbo ya Brigitte natwe tukayivanaho natwe noneho turagenda muri lokale dufata amakonje njyewe na Sebanani na soso yarakoraga icyo gihe tukora uko dushoboye dushyira izi ndirimbo za speciosa ariko icyo gihe hari orkestre nibuka neza yitwa Ingeri na n'indi yabagihuye yitwa ya Boniface Nyaminga izo orkestre akaba na Les Citadins hano i Kigali n'izo orkestre zasaga n'izi satira impara ariko simvuga sinavuga ngo zarushaga impara ariko kuri sixe turabarushaga ariko zaragerageza gucuranga ku buryo natwe tuvuge nka Nyaminga yaraje iracuranga tumva itangiye kuzamuka cyane ifite ingufu nyinshi nyuma yaho isami igabanyije ubukana hari na orkestre yitwa Ingeri nayo yatangiranye ingufu nyinshi irazamuka barayisponsoriza noneho nyuma yaho tuvugisha cyangwa kudufata tumva ubukana buramanutse sinzi ko byagenze nayo itigenda itera impanuka harimo na Shushu wari umusoriste mwiza cyane akavuga na n'ubu Shushu ndamwemera muri kitabu impara nubwo zakanyujijeho cyane zigasa nk'aho zihariye umuziki wo mu Rwanda ariko nk'andi matsinda tujya twumva n'uyu munsi arakomera ukumva batangiye gutandukana bitewe no gukomera kw'izina rya burumu no mu mpara niko byaje kugenda ahari ahagana mu mwaka w'1984 ibyaje gutuma orchestre impara isinzira neza Mimi La Rose umwe mu bashinze ino orchestre tukiganira muri iki kiganiro arakomeza bidusobanuriraho ndee gusinzira kw'impara twaje kugira amafaranga noneho n'amasucces menshi icyo gihe nabivuze nabisobanuye ko amakaseti yatumaga abantu babona amafaranga menshi cyane soso yakoze ikaseti ye nyambe ikaseti ye tutabizi arayisora abona amafaranga menshi cyane yari muri 1884 gutyo abona amafaranga menshi noneho abandi bacuranzi bararakara hariho izihe ndirimbo ubwo yari yarikoreye zira niba icyo niyemeje ni ukuzabana nawe ukabana neza icyo gihe nizo yasohoye iyo seri noneho dukora inama asaba imbabazi turavuga ngo n'abandi bashaka gukora amakaseti bayakore ariko njyewe nta mwanya nagiraga nari mfite akazi kenshi kubera ko nari ndi responsable w'igaraje NHV nari ndi chef d'équipe
noneho sebanani we afata umwanya aragenda akora indirimbo arayirangiza irangiye yariyo dani karimi kashari amamunyana ingende ndanani we nabakuri yo kase darange bikora bon turi yunga turakomeza ariko nyuma yaho haza kuza umuka mubi amatiko aza kuza muri orchestre soso sebanani baza kuba batumvikana bisa nibi yagaze antuka yeye ni ukaneza watumye haza umuka mubi ni muburi yari mu journaliste ni ukaneza nuko byagenze yaje afata soso amukoresha interview soso aravuga kubera kutaba president avuga sebanani nabihoga toye amuvuze nabi ikiganiro gitambuka kuri radio yitambutse kuri radio baravuga ngo sebanani ko bakuvuze nabi dore ubwo musoso yakuvuze sebanani nawe arikamba none yongeye ategura ikindi muburi uwo muwe umujournaliste ategura ikindi kiganiro na sebanani sebanani aramubwira ngo mwumve n'ukuntu avuga ikinyarwanda ko atagukundanye n'igihugu soso nabi biramurya mu mutwe bize ibintu byo guhangana naho ngaho byatangiriye kutumvikana byose soso akavuga ngo sishobora gucurangana n'uriya na sebanani akavuga ngo nanjye sishobora gucurana n'umuntu mvuga nabi kuva uwo munsi niyo orkestre imara yatangiye gusenyuka bishatse kuvuga ko impara zari zisenyutse bagiye ubwo hari indirimbo mwabashije gukora nk'abari basigaye hari kase twakoze yitwa igihumurizo muri iyo gihumurizo harimo indirimbo ya hari indirimbo nigize nanjye gusohoramo yitwa n'ukundo rwanjye ni wowe mbwira hari indirimbo twakoze nk'iyitwa wowe zuba zuba ryanjye iyo tuyikoranye n'abasebanani nuko impara za mbere zakendereye nkaba nabibutsa ko muri aba bari bagize orchestre impara ya mbere abakiriho ni Mimi La Rose ucuranga gitari solo ndetse na Fidèle Jacquard uvuza trompette umucuranzi wa mbere w'impara watabarutse ni Semu akaba ari nawe wari warinjiye muri no orchestre nyuma Mimi La Rose tukiganira muri iki kiganiro aratubwira uko abandi bagiye bitaba Imana ari uwa mbere witabye Imana ni Semu akaba yitabye Imana yarwariye no muri CHK yitabye Imana ari muri 1982 atari 1982 hagati aho ngaho agaza kuza gasasira benshi soso mado nawe yitabye Imana mbere ya Jenoside 1992 yazize uburwayi ariko hari umuntu waje kutubwira ko bamuruganye hamwe nawe witwa Joe kera ntatwa tuzi ko uburozi waburamo n'abacuranzi ntibazi ko baruha umuntu baragiye babaroga hamwe nkuko ndwambwiye njye ndavuga amagambo yambwiye babaroze hamwe bamaze kumuroga we aragenda ajya kwibutsa ibyumba aragenda arakira we soso we akomezana bwa burwayi arwaye uburozi atazi ko ari uburozi iyo yarivuza aza kwitaba Imana mbo aza gukurikiraho tubinando nawe ya yitabye Imana mu ntambara oya ntabwo yazize Jenoside yaje kuzisinzi ikintu yazize ariko yitabye Imana mu ntambara njyewe nagiye muri Kongo ngarutse bambwira ko yitabye Imana sinzi ukuntu yitabye Imana rero sinavuga historiki ye ntazi ukuntu yitabye Imana na Lemaitre Rubangi nawe yitabye Imana muri Kongo bahungiye muri Kongo agezeyo nawe yitabye Imana ariko kari wanjye agarutse nawe arazacurangana na Makanyaga bacuranganye nk'iyo hafi nk'imyaka ibiri cyangwa itatu sinibuka neza nawe nyuma yaho aza kwitaba Imana azize uburwayi noneho asigaye igiwe na Ngenzi Fidèle Sebanani André we yajije Jenoside mu marage hasigaye umuntu umusigaye dukorana nawe ni witwa Marceline ni munyemereye duhinira aha iki gice cya kabiri cy'iki kiganiro
tunashimira Mimi La Rose wadufashije atuganiriza byinshi ku mara guhera mu gice cya mbere kugeza muri iki cya kabiri adutangira impara zashingwa kugeza naho adusobanura uburyo generation ya mbere cyangwa se impara za mbere zaje gusa nkaho zisenyutse hari icyifuzo cyangwa igitekerezo inyunganizi se nyandikira kuri email yanjye ni chriswizeye@gmail.com cyangwa ushaka amazina yanjye kuri Facebook ngiye kubategurira igice cya gatatu muri iki gice cya gatatu cyo kizagaruka ku mpara zivuguruye zabyutse biturutse ku gitekerezo cya Munyanshoza Dieudonné afatanije na Mimi La Rose umwe mu batangije impara za mbere ntimuzacika mukomeze kugira ibihe byiza nge ibi uba wabibateguriye kandi ubibagezaho nitwa Christophe Wizeye tuzasubira Anita nizera ukifuze kumbabaza ndabigusabye.